Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Baraka Voice Media. Muri aka kanya tugiye kureba hamaze iminsi hakwirakwira amakuru avuga ko Sukhoi 25 yaguye muri Tanganyika. Mbere na mbere ugomba guhita wibaza ese ni ibiki byabaye ku mupilote, ese yarapfuye, yararokotse? Ibyo byose tugiye kubirebera hamwe turebe icyakurikiyeho nyuma yuko Sukhoi iguye muri Tanganyika yirasuye mu Minembwe. Byanze bikunze yari iri kujya i Bujumbura igiye gusaba ubutabazi. Ndetse kandi ikindi kintu tuza kurebera hamwe, hari n'ari makuru avuga ko intebe ya Sukhoi cyangwa se y'umupilote ikoranye ubahanga bubasha gutuma bwongera amahirwe kugira ngo umupilote arokoke impanuka iyo ari yo yose. Turaza kuba twasobanura kuri iyi ntebe nk'uko twamaze kubitegura muri iki kiganiro y'umupilote uburyo ki ishobora kurokora umupilote. Ikindi kintu tuza kuba twaganira, turaza no kuba twaganira ni ibiki bidasanzwe bikoranye iyi ndege ya Sukhoi bituma iba inyamaswa y'intambara, bituma iba urukoko rw'intambara abantu benshi batinya, bacyumva iri mu kirere gusa ubwoba bukabica, bamwe bakajya mu bihuru, abandi abasirikare bo bakegura intwaro ngo bayihanure. Ni ibiki batinya kuri Sukhoi muri rusange cyangwa se muri makeya? Tugiye kubirebera hamwe byose mu kiganiro, turebe ubuhanga ikoranye, aho yakorewe ndetse n'icyo yarigamije mu rugamba, mu kugira ikindura mu rugamba. Njyewe turi kumwe mu kiganiro nitwa Baraka. Uyu munsi nizo ngingo nifuje ko twarebera hamwe bigendanye n'amakuru agezweho ari kugenda avugwa muri iyi minsi. Ubwo rero icyo musaba nta kindi, ibuka gukanda like ku kiganiro cyacu. Ni ibintu by'ingenzi cyane, biraba bidufashije, biratuma ikiganiro cyacu kigera kuri benshi. Ariko kandi niba munsi y'ikiganiro hakirimo ijambo subscribe, ibuka kurikandaho aho gato munsi y'ikiganiro subscribe cyangwa se sabone, numara kwakanda uhita ufungura n'akazogera kugira ngo ujye ubona notification uko dushyize hanze ikiganiro. Reka tubyinjiremo byose rero turebere hamwe muri rusange. Mbere na mbere, ikibazo cya mbere ni ibiki byabaye ubwo umupilote yisangaga mu kiyaga wenyine, ndetse kandi ni ibiki byabaye mu guhanuka kw'iyi ndege, kuko abantu benshi barabyibajije nyuma yuko hagaragaye ibice bimwe by'indege ku kiyaga Tanganyika. Abantu benshi cyangwa se abo mu bice abarobyi bameze nk'aho bashaka kwitera amakamba ngo bakurure n'ubwato bayijyane ku nkombe, ikaza kurangira indege ya MONUSCO ari ije gukuramo iyi Sukhoi. Ahantu abantu benshi badakunda gutinda ni ukwibaza ese ni ibiki byaranze cyangwa se ni uburyo ki umupilote yamanutse akisanga mu kiyaga ari we wenyine, ese yumvaga ubutabazi buri buve he? Byose nibyo tugiye kurebera hamwe bigendanye nanone n'ikoranabuhanga iyi ndege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 ikoranye muri rusange. Mbere na mbere, niba umupilote yarabashije kwikura mu ndege akoresheje intebe yitwa ejection suit cyangwa se ejection seat, ni ukuvuga ngo niba yarabashije kwikura mu ndege, uyu mupilote ashobora kuba yararokotse. Kubera iki? Iyi ntebe cyangwa se iyi ntebe turazenda kuyivugaho kwayo, aramutse avuye mu ndege ashobora kumanukira ku mutaka agategereza ubutabazi nyuma y'amasaha runaka, bw'abatabazi b'abasivile, ubutabazi bwa gisirikare. Aramutse yabashije kwikura mu ntebe akoresheje uburyo busanzwe tuza kugarukaho agana imbere mu kiganiro, ashobora kuba yararokotse atarapfuye. Ku rundi ruhande, uyu mugabo ashobora no kuba yarapfuye kubera ko indege amashusho agaragara yaracitsemo ibice bitandukanye bigeze nko kuri 3 niba nibeshye. Ubwo rero urumva ko abaye ataravuye muri iyi ndege ashobora kuba yarapfuye yarishwe wenda n'amazi, kubera ko nubwo indege yarerembye hejuru ntabwo turishuwa neza niba, uretse yenda amashusho agaragara umuzungu ayiri hejuru, tutazi ngo uyu muzungu yaje ryari, ese niwe wari witwaye ari kuvugana n'abasare basanzwe bo mu mazi bakoresha ubwato bwa gakondo. Ntabwo tuzi niba ariko ko ari we wari witwaye cyangwa se ngo tumenye neza ese wayitwaye byarangiye gute. Gusa amakuru yihariye kuri ya ndege yaguye muri Tanganyika ya Sukhoi 25, amakuru yihariye agaragaza ko umupilote cyangwa se wari uyitwaye gashobora kuba ari umuzungu uturuka mu gihugu cya Portugal, ngo afite n'ubwenegihugu bw'igihugu cya Angola. Uyu nguyu rwose niwe mucancuro wari ufite akazi ko gutwara iyi Sukhoi. Benshi bakavuga ko ariyo yari imaze iminsi imishagira ibisasu mu Minembwe, ikamishagira ibisasu ku mihanda itandukanye, abaturage bagahunga. Iyi Sukhoi ngo niyo yari imaze iminsi ikora amabara, ariko urumva ko twirwaneho na 23 baba barayivugutiye umuti, bakavuga ati reka tuyikubite mu gipimo. Ariko nanone ushobora kwibaza ese kubera iki batigambye iki gitero, kandi wumva ko ari ikintu bakabaye bikubita mu gatuza bakavuga ngo turakaze twahanuye Sukhoi yari yarajengereje abaturage. Kuki batigambye iki gitero? Birashoboka ko bayirashe ikopura hanyuma igakomereka, hanyuma muko gukomereka
iyi suko uyitwaye akarwana yerekera i Bujumbura kugira ngo aparike hanyuma bahabwe ubutabazi. Noneho twirwaneho nibona isi sandara ngo igwe hasi ikavuga ati buriya nta kibaye, dushobora kwigamba ngo twayihanuye, hashira akanya ikongera ikaza ikarasa abaturage. Urumva ko twaba dusebye. Wasanga ariyo mpamvu batanigambye iki gitero, gusa abaturage bo baremeza ko byanze bikunze ari twirwaneho yabaramanuye iyi suko yi 25. Hanyuma rero ni byinshi ushobora kwibaza kuri uyu muntu. Niba indege iguye mu mazi ku muvuduko munini cyane, ashobora umupiloti ashobora gukomereka cyangwa ntarokoke bitewe n'ingaruka zo gukubitwa n'amazi ku muvuduko munini. Urumva indege yahanutse butosho, yahanutse bubuye nkuko ibuye ryamanuka mu kirere kikubita hasi. Ubaye uryicayeho rero ryo rishobora kwangirika cyangwa se ntirinangirike. Hanyuma tuvuge yenda ko ari mu ndege, ikirahure cyo hejuru kikiriho, indege imanutse butosho ikagwa hasi, ikagwa mu mazi bitunguranye, uyu mupilote yacikamo ibice, kandi iramutse imanukanye n'umuvuduko mwinshi, kubera ko ashobora gusandarira mu ndege mo imbere. Ngira ngo nawe ushobora gushyira mu nyurabwenge nyine ukagereranya, ashobora no kutacikamo ibice byinshi ariko akangirika cyane cyane ibice by'amagufwa bikavunagurika bitewe n'ibintu bimubayeho, kandi atari bubashe kwikuramo uko byagenda kose. Niba umupilote arokotse nyuma yo kugwa mu mazi, ashobora guhura n'ibibazo byo koga, yenda ugasanga ntazi koga igihe kirekire, koga cyangwa se koga ibiyaga cyangwa se inyanja, amazi menshi, ushobora gusanga yenda atabizi cyane, cyangwa se akaba yakoga igihe kinini nko mu Kivu uturutse Iwawa woga n'amazi kugira ngo ugere ku butaka busanzwe bw'u Rwanda bwo hariya mu ntara y'Uburengerazuba. Bishobora kugufata hagati y'iminsi 3 n'ine bitewe n'uburyo ki uzi koga amazi. Ku bantu bazi amazi ngira ngo barabizi, uturutse ku kirwa cy'Iwawa. Ubwo rero uyu muntu niba atarazi koga bihagije ku buryo yenda ari kubasha kwihangana mu gihe kingana n'iyo minsi, bitewe n'aho yaguye, agize amahirwe yaba yaraguye ku nkombe, bishobora kuba ibibazo bikomeye cyane, kubera ko burya ikiyaga kigira na gaze. Ubaye utisize amavuta menshi ugatinda mu mazi amasaha menshi, uruhu rwashishuka, ukagenda ukamera nk'ifi, ukazana amagaragambye. Urumva ibintu byahita bimubaho, ni ibintu bikomeye cyane. Hari impanuka nyinshi z'indege zagiye zigwa mu mazi cyangwa mu nyanja, mu biyaga cyangwa se mu nyanja, ariko abapilote barokotse. Abarokotse abenshi bagiye babona ubutabazi hadaciyemo amasaha menshi mu mateka y'indege, cyane cyane ziguruka ubwoko busa n'ubwa Boeing. No muri Tanzania mu gihe cyashize byabayeyo, indege igwa ahagana ku nkengero z'ikiyaga hariya mu gihugu cya Tanzania. Hanyuma abaturage bari mu bukerarugendo mu mahoteli bose baraza, ndetse kandi ubutabazi bwabonetse byihuse, bakuramo abantu bose ari bazima. Indege yo gusa irangirika iza kuba yasanwa. Ikindi kintu abantu bibaje kuri uyu mupilote waguye muri Tanganyika, babonye abasare b'amato ya kinyarwanda cyangwa se ya gakondo arimo bateye imigozi ku bice by'indege bari gukurura bayigeza ku nkombe. Bakibaza ese iyi ndege igera ku nkombe, aba basare bari kwinjiramo bagatwara, bari kuyikanika, byari kugenda gute? Ariko wenda nabo baravuze ati n'ubutabazi, reka twegeze ku nkombe, turebe ko twakuramo umuntu niba akiri muzima, cyangwa se turebe niba hari n'imari zirimo, wasanga arimo amadolari, twitwarira imari. Wasanga ari uko batekerezaga, nta wamenya, gusa amashusho ye nuko abigaragaza muri rusange. Andi makuru agaragaza cyangwa se andi mashusho agaragaza indege ya MONUSCO yaraje aho ngaho ku nkombe, aho abasare bashyize icyo gice cyangwa se icyo gipfu cy'indege, bateraho imigozi, hanyuma barafata bafite kajugujugu nyine, hanyuma barazamura iyo ndege barayitwara. Numbaze ngo bayijyanye he, byanze bikunze no kuyikanika, kubera ko ntabwo bayihereza cyangwa se bakanayibika gusa ikajya mu nzu ndangamurage yuko hari isuku yahanuwe, hanyuma ibice byayo nyine bikerekanwa, ku buryo n'abazavuka mu myaka izaza bazajya babwira ati nimurebe dore ngibi bice bya suko yaramaze abantu mu mirembwe. Ntawamenya icyo MONUSCO yagiye kwikoresha, gusa ntabwo tuzi niba leta yarahisemo kuyiha MONUSCO. Leta ntabwo yigeze itangaza iki kibazo cy'uko yatakaje suko yi 25. Ndavuga leta ya Congo n'igisirikare cyayo FARDC, ntabwo bigeze babitangaza. Wenda nyuma y'uko mvuze iki kiganiro bashobora kubivugaho, gusa kugeza ubu umuvugizi w'igisirikare cya FARDC nta kintu arabivugaho. Ubwo turategereje ngo turebe icyo yenda yabivugaho. Gusa icyo turebeye hamwe kuri iyi ngingo ya mbere, uyu mupilote w'indege ashobora
ashobora kuba yararokotse uruhande rumwe, aba yaravuye mu ndege akamanuka mu buryo bwagenwe n'ikoranabuhanga ryubakanwe iyi ndege, ashobora kuba yararokotse akarokoka yaba atishwe n'impanuka y'indege, akaba atarishwe n'amazi, uyu mupilote ashobora kuba yararokotse, nkuko hari muri ayo mashusho n'ubundi agaragaza abasare bameze nk'abashaka kumva uburyo ki umuntu avuga, bameze nk'abari kumuvugisha. Umupilote yicaye ku gice kimwe, umugabo umwe w'umuzungu yicaye ku gice kimwe cy'indege. Njyewe naraketse ko uriya ari we wenda wari umupilote, wasanga yararokotse, gusa ntabwo amakuru yizewe aremezwa neza, turacyabirebera hamwe. Ariko kandi ku rundi ruhande wasanga yaranapfuye, kuko ntabwo byumvikana niba koko intebe yari ikiri mu ndege, umupilote yaba yarapfuye, niba atarishwe n'amazi, yishwe n'impanuka, cyangwa se yarakomeretse bikomeye. Gusa umuzungu nabonye uyegereye ari kumwe n'abirabura b'abasare, ubona ko nta kibazo afite, nta n'igikomere afite, ndetse kandi anambaye civile, atambaye nk'iby'intambara cyangwa se nk'iby'uburwanyi. Ubwo rero ni ibingibi yenda bishobora kuba byarabaye ku mupilote. Iyi ni ingingo ya mbere. Ingingo ya kabiri rero, twababwiye ko tuza kuba twabwira intebe y'umupilote ikoranabuhanga ikoranye ku buryo byongerera umupilote amahirwe yo kurokoka. Hari ingingo zirindwi, ibice birindwi byerekana uburyo ki intebe y'umupilote wa Sukhoi iba ikaze, uburyo ishobora kumurokora cyangwa se ikamurinda. Byose ndabivugaho mu ncamake, ntabwo bibatindira. Ariko kandi ahagana ku musozo turaza no kuba twababwira iyi ndege y'intambara ya Sukhoi ikoranye irihe koranabuhanga rikomeye cyane, rituma iba inyamaswa cy'intambara gikaze cyane, abasivile n'abasirikare batinya. Iyi ndege ikoranye, ifite ubuhe bushobozi? Mu yandi magambo yakorewe, turaza kuba twabyibasira muri aka kanya, ku buryo umuntu wese ukurikiye ikiganiro cyacu aza kuba yasobanukirwa byose. Iyi ndege rero, iyi ntebe yayo nayo ikoranye ubuhanga bukomeye cyane bwitwa ejection, ndetse kandi iyi ndege ya Sukhoi 25 igenewe gutabara umupilote. Iyi ntebe igenewe gutabara umupilote igihe indege iri mu kaga gakomeye cyane. Muri rusange ikora itya. Dore ukuntu ikora. Umupilote afata ikiganza cyangwa level, ubwo nicyo bakita volasi cyangwa se ikintu abatwari aho ari kuyobora. Igice cyabugenewe n'ubundi akayikurura. Iyo ayikuruye rero, ahangaha nibwo aba arimo asaba ubutabazi ngo indege mutabare, bigendanye n'ikoranabuhanga ifite, igihe abona ko indege yangiritse bikomeye cyane. Ikirahure cyo hejuru y'indege cyitwa kanopi. Iki ngiki rwose iyo kimaze gukurura cya kiganza, nk'uko natangiye mbabwira ka gace nababwiye kitwa level, iyo amaze gukurura ahita cya kirahure cyitwa kanopi kiri hejuru y'indege kiba kimutwikiriye, kimurinda izuba n'imvura. Cya kirahure gihita kivaho ku muvuduko, kivanaho n'ubundi ku muvuduko ukomeye cyane cyangwa se wabugenewe, cyangwa se kikameneka ku buryo byorohera umupilote guhita azamuka hejuru y'icyo kirahure akarokoka iyo ndege. Munsi y'intebe haba harimo roketi ntoya yabugenewe. Iyi ngiyi ifasha nk'uburyo bw'ingufu zisunika intebe y'indege, bikayizamura vuba cyane byihuse, mu kugira ngo umupilote azamukane n'intebe ye, atandukane n'indege. Munsi y'intebe harimo roketi, kuko ngo yamaze gukurura cya kiganza, atanze sinyari, hanyuma imbere na mbere ikimubwira ko niko bikunze, kiraho cyitwa kanopi gise kivaho, kimwe kiba kimutwikiriye. Iyo kimaze kuvaho rero, munsi haba harimo roketi ishinzwe kurasa, ikatumbagiza agatebe kagatandukana n'indege, hanyuma ubundi butabazi nabwo bugakomeza. Umupilote aba iyo kimaze gufungura intebe ye kugira ngo ajugunywe, hari uburyo ki agomba kuba atabangamiwe n'umuyaga. Iyo ageze ku butumburuke cyangwa intera ikwiriye, hari umutaka ufunguka, rikaba ariko mbyita umutaka. Umutaka urafunguka iyo ageze ku ntera ikwiriye yo kuba yitandukanyije na ya ndege, kugira ngo itamuhutaza akimara kuvaho, bitewe n'ikoranabuhanga byubakanye. Hanyuma iyo umutaka ufungutse, uyu mupilote ikintu gikurikiraho, amanuka buke buke kugeza ubwo ageze hasi ku butaka, cyangwa se ageze mu mazi, bitewe n'aho umuyaga umwerekeje. Nyuma umupilote, nk'uko nabikubwiye, amanuka n'ubundi buhoro buhoro akagwa mu mazi cyangwa se ku butaka. Niba aguye mu mazi rero, aba afite ibikoresho by'ubutabazi bishobora kumufasha gutegereza abakiza cyangwa se abatabazi. Iyo aguye mu mazi, aba afite ibikoresho bishobora kumufasha gutegereza abatabazi, abari bumutabare
ubufasha nyine bundi ashobora kubona. Ubwo ibyo bikoresho uyu urebye ushobora gusanga ari igice kimufasha guhumeka, igice kimufasha isengeri imufasha yenda kureremba hejuru, kubera ko urumva aramutse amanutse munsi ubutabazi bushobora kuza n'ubundi byarangiye. Munsi y'amazi haba harimo inyamaswa, amafi manini n'amatoya aryana kubi, haba harimo gaze ishobora gutuma umuntu akimara kuyihumeka ashobora guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Ubwo rero urumva ko uyu mupilote, iyi ndege uburyo yubakanye uburyo ishobora kurokora umupilote igihe irashwe. Mbibutsa ko muri Irani bw'Amerika umupilote wayo indege y'abanyamerika yaraswaga, umupilote wayo yararokotse gute? Indege yaguye hasi, umupilote nawe amanuka ku butaka, abaturage bari kure babonye umutaka baza basatiraho umutaka uri, gusa umupilote nawe yahise ava aho ngaho ajya mu birometero byinshi atitaye ko yakomeretse byoroheje. Hanyuma niho ubutabazi bwa Amerika bwamusanze akoresheje miruwari cyangwa se indorerwamo, ayitunga mu kirere ari kuvugana n'abaje kumutabara. Hanyuma iyo miruwari niyo batunzeho utugarura, n'izuba ryakubiseho utugarura rumuri, hanyuma bahita babona ahari, bahita bajya kumutabara kuko niyo sinyari n'ubundi nibwo buryo nyine atabarwamo. Ubwo rero n'iyi suko yumva ko yubakanye uburyo ki ishobora gutabara umupilote igihe yaba ageze mu mazi abira. Bishoboka ko ntabwo biratangazwa niba, nk'uko nabibabwiye, ntabwo biratangazwa niba uyu mupilote akiri muzima cyangwa se yarapfuye. Si ibyo gusa kandi natangiye mbabwira ko kandi ahagana ku musozo ndaza kubabwira n'ibiki bidasanzwe byakoranwe iyi ndege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25. Ese iyi ndege yakorewe hehe? Iyi ndege ubundi bivugwa ko yakorewe mu gihugu cy'Uburusiya, ndetse kandi yakozwe mu bihe by'intambara za zindi z'abasoviyete. Ubw'Uburusiya bwahoze ari leta zunze ubumwe z'abasoviyete, gusa biza kurangira bubaye igihugu cy'Uburusiya. Ahangaha rero niho iyi ndege yakorewe. Iyi ndege y'intambara ya Sukhoi 25 ifite ibikoresho cyangwa se imikorere yihariye iyigize cyangwa se itandukanye n'izindi ndege zimwe na zimwe mu gutera ibitero ku butaka. Iyi ndege ni imwe mu biranga igikoresho cy'intambara gihambaye muri iki gihe cya none no mu gihe cyashize, ndetse kandi iyi ndege yakozwe kugira ngo ishyigikire ingabo ziri ku butaka, ziri kurwana ku butaka. Urumva nicyo kintu iyi ndege yakorewe gusayidira abasirikare bari ku butaka mu gihe bageramiwe muri kino gihe cy'abasoviyete. N'ubundi nicyo gihe indege yakozwe muri rusange. Ishobora kuguruka ku butumbuke bwo hasi, ikarasa ibifaru by'umwanzi n'ibimodoka by'umwanzi by'intambara ndetse n'ibirindiro by'umwanzi. Mbibutse ko ikopura ishobora kurasa ku butaka ikageza muri metero, agacu mwobo ushobora kugera muri metero 2, ku buryo umuntu yahagararamo rwose ukaba utamuruzi. Muri rusange ifite ubwirinzi bukomeye bushobora kurinda umupilote bwa bunini babwiraga, kandi bushobora gutuma ishobora kwirinda ibisasu. Ishobora gukomeza kuguruka nubwo yaba yangiritse ariko bidakomeye cyane. Ishobora gukomeza kuguruka ikaba yahabwa ubutabazi. Mbibutse ko mu gihe cyashize ubwo Sukhoi yarengaga umurongo utukura ikaza mu Rwanda, Sukhoi yo muri Congo ya FARDC, Igisenyi umusore wo muri RDF yayirashe ibaba, hanyuma ijya guhabwa ubutabazi. Kisangani ni kuri cyane kandi iyi ndege iranyaruka irihuta, yagezeyo ijya guhabwa ubutabazi, uyu mupilote adapfa. Iki gihe Goma yagenzurwaga na FARDC. Urumva rero ko iki kintu atari cyo, ishobora gukomeza kuguruka nubwo yaba yangiritse bidakomeye cyane. Urumva kuba yararashwe ibaba, iyo iza kuraswa nko muri moteri ahagana hasi neza ishobora guhita isandara. Muri rusange inebenda cyangwa se ibindi bice bikaba byatabarwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ifite intwaro zitandukanye, ishobora gutwara roketi, bombe, misile n'imbunda za M30. Niko iyi mbunda yitwa, niyo mbunda yubakanwe iyi ndege. Uko ngo indege ifite ubushobozi bwo kuba yaza mu kirere, ifite imbunda zayo irasisha, hanyuma igatangira ikamishagira amasasu asanzwe, ariko yakoranwe n'iyi mbunda yo mu bwoko bwitwa MM, n'undi yubakanye n'iyi ndege. Ishobora gukora ku kibuga kitari cyiza cyane. Ukuvuga ngo ahantu hose ishobora kubona hasa nk'aho harambuye, ishobora kuhaparika cyane cyane igihe iri gusaba ubufasha cyangwa se ubutabazi. Iyi ndege yiruka ku muvuduko wa kilometero 950. Kilometero 950. U Rwanda rufite ibirometero 326 niba nibeshye, ariko hafi aho ngaho urumva ko u Rwanda ishobora kuruzenguruka niba yirukanka kilometero 950 mu isaha.
ubwo urumva u Rwanda ni kimwe cya kane cy'ahantu ishobora kugenda cyangwa se kuzenguruka. Urumva ubwo yafashe iminota 15 yabizengurutse u Rwanda, 15 gusa, guturuka Rusizi ikazenguruka uturere twose za Bugesera, ikagenda umurasirazuba, ikazamuka mu majyaruguru, ikagenda rwose za Nyagatare, ikagenda mu bice byose, ikamanuka i Rubavu, ikongera ikagaruka igenda ku nkengero z'Ikivu, ikongera ikagaruka Rusizi. Byayisaba iminota 15 gusa kuba yabizengurutse u Rwanda. Urumva ko indege ifite ubushobozi bukomeye cyane, yo mu bwoko bwa Sukhoi. Ubwo rero nababwiraga ubushobozi ifite ubushobozi bwo gutwara ibitwaro binini cyane by'amaroketi nk'uko nabikubwiye, ndetse kandi ikanabirasa. Muri rusange akenshi zitwarwa n'abantu babyize bya nyabyo, bazi ikintu cyitwa imibare cyangwa se siyansi. Ndetse kandi nubwo Kongo izifite, ntabwo dukunda kubona abirabura bazitwaye bo muri FRDC. Akenshi zitwarwa n'abacancuro b'abazungu babaje guha umusada abasirikare ba FRDC mu bijyanye n'urugamba rwo kurwanya icyo bita imitwe yitwaje intwaro, ariko iyo mitwe ikavuga ko irengera uburenganzira bw'abaturage nk'uko dukunda kubigarukaho mu kiganiro. Reka gushimira aho twabanye muri iki kiganiro, tuze guhura no mu kindi kiganiro turebere hamwe n'ibindi biza kuba bijyanye n'amakuru agezweho. Yewe nitwa Baraka, reka nkwifurize kugira amahoro y'Imana. Nshimire wakanze like, wakoze subscribe, mwese ndabashimiye cyane. Turahurira mu kindi kiganiro.